Ni ka kazi kenshi dukomeje gukora. N'ubu twaturutse mu mujyi wa Kigali twerekeza mu karere ka Rutsiro, umurenge ni Nyabirasi, akagari ndakeka ari akagari ni akahe? Akagari ni Iterambere. Jina langu ni Ja Akasongo Ihwa Alexis, wowe bakwita? Kanono Alfred. Uravuga cyane kugira ngo abakurikiye One TV babashe kukumva cyane, mbese nk'umuntu. Amazina yanjye banyita Kanono Alfred. Akanono Alfred, wowe bakwita? Nitwa Gacomanyi Pierre Celestin. Gacomanyi Pierre Celestin, wowe bakakwita? Habineza Godance, wowe bakakwita? Bakanyita Ikingeneye Josiane. Wowe bakakwita? Nizandengera kora. Aha, wowe bakakwita? Iradukunda Eric. Iradukunda Eric. Iradukunda Eric, nawe mwese duteraniye aha ngaha, ubu igihe kiduteraniye aha ngaha ni ikihe rero sasa? Ni ukugira ngo nk'ibyo twasabwe byerekeranye n'imikino ngo Muri make ikiduteranije aha ngaha ni ugususurutsa Abanyarwanda bose muri rusange, sibyo? Tubicishije kuri channel bita Urunana TV. Wadufasha kubwira Abanyarwanda bose bakurikira Urunana TV kugira ngo mukore subscribe, kugira ngo tubahereze ibihangano byacu, murebe impano dufite. Subscribe ku Urunana TV. Ubwo tugomba kuziriramo muri makeya uburyo tunahagaze aha ngaha, ubwo hari Oya, urabanza ubwire Abanyarwanda bagiye gukurikira iyi video ngo mukore subscribe kuri Urunana TV. Ubwo turasabwa ko mbega muri rusange Abanyarwanda bose ko tugomba gukora entraînement y'imyitozo, ubwo byaba ngombwa nyine n'ubundi hamwe mutugererayo mukazatwumvikanishiriza cyangwa se mudusaba yuko twakomeza muri makeya, ubwo imikino yacu ikagira aho ishingiye. Ndagusaba icyo ndi gusaba ko wabwira Abanyarwanda ijambo rimwe: mukore subscribe ku Urunana TV. Kugererayo. Oya, ijambo subscribe. Ntabwo nagize cyane. Uramufasha ubwire Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo iyi video turi gufata hano gutya ntabwo ariyo turi kuganiraho gutya. Ibi ngibi turi kubona gutya igihugu cyose kirabibona, sibyo? N'utarayibona, n'udafite telefone nini, urabwira Abanyarwanda ngo mukore subscribe ku Urunana TV. Aribo bano bara. Abanyarwanda benshi cyane n'abandi benshi cyane bo mu mahanga benshi barabibona. Icyo nabwira Abanyarwanda bakurikiye Urunana TV ni uko twewe muri uyu murenge wa Nyabirasi natwe twifuje gufatanya nabo mu Runana TV, kandi mwewe mugiye kutugererayo mubabwire ko natwe dutangiye gukorana nabo. Nibyo nababwira. Nyine urabwira Umunyarwanda ngo kora subscribe kugira ngo ujye unkurikira ku Runana TV. Ni ukuvuga ngo kugira ngo abantu bagukurikire neza, sibyo? Kugira ngo mbese impano yawe uyibagaragarize ubicishije ku Runana TV, ni uko bagufollowinga nyine bagakora subscribe ku Runana TV. Wowe bwira Abanyarwanda ngo mukore subscribe ku Runana TV. Abanyarwanda bagomba gukora. Mbese mugateranira mwese mu rwego mukore subscribe kuko mubyumva, subscribe. Murabwira Abanyarwanda mukore subscribe kuri Urunana TV. Subscribe. Nta muntu urimo wabiturusha. Batwegereze hino mihoro kaze tugendane na kameramani. Abanyarwanda bose ntibakore Dufashe kuri aka kajambo koroheje, bwira Abanyarwanda ngo mukore subscribe ku Runana TV. Abanyarwanda twe dushaka kuri subscribe twumvikanishe, twe tujye hamwe n'abandi, ahasigaye twumve ibyo twagomba kugeraho, dushyikirize subscribe. Oya, urababwira ngo mukore subscribe ku Runana TV. Ubabwire, vuga akajambo kamwe gusa: mukore subscribe. Mukore subscribe. Mukore Subscribe. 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 Ubwo reka twegere n'undi mumama umwe hano, ndabona afite confidence imeze neza cyane. Intore yacu, intore zakunzwe cyane, kubabwira ngo mukore subscribe. Urumva? Subscribe. Twabikoze. Egera hino ubwire Abanyarwanda ngo mukore subscribe kuri Runana TV. Abanyarwanda mwese mukore subscribe ku Runana TV. Twagira ngo kameramani twatangiza igikorwa cyacu, tugira ngo morale yacu mutangira muyigaragaza, mutangira mugaragaza morale. Ushyire morale we. Mubwiye ngo bakore subscribe kugira ngo bafollowinge ku bintu. Hano akajambo ugomba gakurikira subscribe. Urumva ko icya mbere ni ukwiyemera mbese. Babimenye, subscribe. Runana TV. Subscribe.